Amaze kumutema akaboko abona birakaza arirukanka. Amaze kwirukanka aramwirukanga agenda amutema umugenda. Amaze kugera hano ayikubita hasi amugiye hejuru amutema amuca igihimba cyo hejuru. Aramukata aramuyica umutwe ngo arawujanjagura. Amakuru y'urupfu rwa Izabayo Sylvestre w'imyaka 41 y'amavuko warutuye mu murenge wa Rutunga mu kagari ka Kabariza yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 8 z'ukwa kane, ariko akaba yaratemaguwe by'agashinyaguro tariki 7 z'ukwa kane 2023 ahagana ku isaa 11 n'igice z'umugoroba, nk'uko twabitangarijwe n'umugore wa nyakwigendera mwijwi ririmo umunaniro myinshi n'agahinda kuko yiciwe umugabo. Hari ahantu twari dufite ibijumba byadufatanye, mama umubyara umuhungu wa ne, uwo muhungu adusangayo aravuga ati mukure vuba ibyo bijumba ngo mbitware. Nuko nyina aramubaza se urabitwara kubera iki? Ati njyewe ati umugabo w'uyu nguyu yanyambuye amafaranga ko yambwiye. Nise amafaranga n'ibijumba bihuriye he ko ntigeze mfatanya nawe guhinga ibijumba? Ndamubwira nti rero nimba ushaka amafaranga yawe zamuka ujya mu rugo ayaguhariyo. Ati yewe ati icyo nshaka ntago n'ibijumba. Nise urashaka iki? Ati icyo nshaka nuko mubona ahangaha byose nkabirangiza. Nuko atari ko n'ibijumba ndabitwara. Ntabwo utwara ibijumba kuko ntabwo nafatanyije nawe guhinga, nafatanyije n'iwanyu. Nuko aza afata umufuka nari mfite, maze kuwufata ndamwatse ahita atora isuka nari mfite agiye kuyitwara. Tukiri kuyirwanira ngo tukire yo kuyitwara, nuko yari afite umuhoro yawushyize mu ntuza mu ikabutura n'ipantaro, ahita awufata arawunemesha ku kaboko, mbona amaraso araviriranye agiye gutema mu izosi, mpita ndyama hasi, nyina baraje aritambitse. Nuko mpita mpaguruka nirukanka n'abana bari kurira najyanye ngo bantwaze. Ndazamuka duhurira mu nzira, abonye amaraso ari kuvirirana arambwira ati ni gutya kugize? Ni gutya ngize ariko byihorere tujye kureba ubuyobozi. Arambwira ati reka manuke, ntabwo nawe nabyemera kuba kugize gutya, ngomba kugenda tukabivugana neza impamvu gutemye gutya. Ubwo rero umuhungu yari karibu amajije kumbwira yuko namubona aribwo biri bukemuke. Ubwo nyine cyakurikiyeho ntabwo ngize ngiye nakomeza ndiza ndazamuka nanga kureba ubuyobozi. Ageze amakuru ari kunshyira yuko agezeyo yahise amutema akaboko. Ubwo n'abaturage bavuga ko ibyo ntibiringirwe Eric yakoze batabijya kure y'ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994, ibyo bashingiraho bavuga ko kuba yatemaguwe Sylvestre w'imyaka 41 y'amavuko wahigwaga muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 bifitanye uruhare rwa hafi. Yewe uko mbibona ibi byose ni byatugwiririye, nta wari uzi ko byagomba kuba bihuje nuko twari mu cyunamo twibuka iriya minsi jenoside yabaye hano. Noneho rero twajya tukumva ngo kuri uyu munsi twatangireho icyunamo, iri shyano riraguye bikoze umuntu yishe undi aramutemya muce jose. Nk'ibyo ngibyo twese twahise twumirwa. By'umwihariko ndi n'umujyanama mu kagari wazamukiye muri uyu mudugudu wa Nyamisi mu kagari ka Kabariza. Ejo rero tumaze gusoza ibiganiro byo kwibuka, twagumye hano ku gasantere buri wese atuje. Bigeze nko mu masaa 10 n'igice twumva inkuru yuko uyu mugabo atemwe yishwe.
habanje kuza uwitwa Habyarimana ushinzwe umutekano mu mudugudu. Noneho genda mu telefone ndamubaza ntibimeze gute, ambwira amazina y'uyu ati byarangiye igihimba yagitandukanyije n'umutwe. Nahise nshaka umumotari namanukanye n'umuveterineri ndetse n'undi muntu w'umudaso ariko yambaye gisivili, turamanuka dusanga abaturage barakikije impande zaho uwo mubiri w'uwishwe uherereye. Nige muntu wamugeze iruhande bwa mbere, ariko ngo byari ibintu biteye ubwoba. Nibyo koko nk'uko umudamu wabivuze, yamutemye umugenda kuko bigaragara yuko akaboko yari ari hafi kukamanyura nako, ariko noneho mbere yaho intoki zagiye zitakara mu nzira kuko byumvikana yuko yategaga akaboko agakata urutoki. Noneho yamugejeje hepfo, bigaragara yuko mu mutwe hari imihoro igera muri 5, bivuze yuko yari amaze gucika intege. Noneho yitura hasi, yituye hasi wa undi aramucoca ahita akata umutwe awunaga hepfo ku kintu cy'igitsinsi cy'igiti. Nari muriho nige wabashije kuzamura abaturage ngo bahave kugira ngo hatagira abahura n'ihungabana. Hari n'umwe wanciye muri humyajyayo w'umudamu, ariko yazamutse yahungabanye avuza induru avuga ati intera hamwe zagarutse. Hanyuma rero kubijyanye n'umutekano, mu by'ukuri natwe byatubabaje kuba bihuye n'itariki ya 7 twatangiye icyumweru cy'icyunamo. Ni ibintu byatubabaje, mbega byaturenze, ariko rero nta kundi byagenda. Amakuru aradushyira yuko n'ubundi ngo yari yabigambiriye yuko ari bukora akantu. Noneho nkimara kuhava, abayobozi n'inzego zimaze kuhaza, nerekeje ku rugo rwa se aho yari yihishe mu nzu. Ariko noneho inzego z'umutekano zari zapanuwe zagosa urugo, bariho bamwinginga bati sohoka wicare hano hasi. Yabananiye avuga ati jewe uramuka yinjiye hano byose ni hahandi ndamwica kuko yari yamaze kuba nk'ikihebe. Noneho naciye mu baturage negera inzego z'umutekano nkanjye umuntu w'umunyamakuru wenda wabaye n'umusirikare, negera abasirikare ngira ntya ahagaze mu rugi murebera mu kirahure yambaye umupira w'umweru, mutunga itoroshi ya telefone. Ndabaza ntese n'uyu, aravuga ngo viate ni wubaza ngo nigewe, ngo hagarara nze nkwereke. Yafunguye serire inshuro 2. Abasirikare batangira kuba standby yo kuba bahangana n'umugizi wa nawe ugiye gusohoka mu iyo nzu. Abonye ibintu bikomeye arongera arafunga. Inzego z'umutekano nahize mvuga ntereka nigendere, nizo zishinzwe akazi kazo, zirakora igikwiye uko byagenda kose twe turabyakira. Nguko rero uko byagenze, gusa byatubabaje. Urabona yuko abaturage bose bacitse ururondogoro. Gusa icyo nakongeraho, abaturage bo ubwabo iyi inzego z'umutekano zitahaba wabonaga bashaka kujya kumwisohoreramo. Byashobokaga ko bagombaga kuba bamurundaho n'amabuye yose, ibintu bakasambura bakamukuramo, ariko inzego z'umutekano zari zihari, nizo zari zishinzwe ako kazi. Gusa ubwo ibyakurikiyeho mu bibazo inzego z'umutekano nizo zibishinzwe. Mwari mwamenya amazina y'uwo ngo mwishe? Arazwi, amazina arayazi, byayo agapapuro nabyanditseho nabisize mu rugo, ariko arazwi uko biri kose barayabaha. Uyu wakoze aya mahano mu busanzwe yari mu ntoki. Okay, abaturage bavuga yuko yigeze no kujya Indera aravurwa afite ibisazi. Noneho abaturage bo bavuga bati, hari abahoze bambwira bati iyo inzego z'umutekano zitirwanaho ngo zimurase ntabwo twari gusinzira. Buri wese yari kurara ahangayitse kuko yari kuzikoza hari Indera, ibyo amategeko nta wamenya. Noneho yafungurwa wenda agendeye kuri icyo gipapuro cy'Indera n'ibizami yakorewe, akagaruka noneho agakora amahano arenze aya ngaya. Bumva yuko abaturage bo ubwabo biruhukije. Hari bamwe mu baturage batubwiye ko n'ubusanzwe ngo umuryango wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi. Ntabwo twagihuza icyo cyo. Nkabaza inzego za Ibuka zihagarariye Ibuka, gusa byo birazwi. Se yarafunzwe arafungurwa ngira ngo ashoje ibihano bye, ndetse barabivuga rwose, barabihuza. Kuba yatekereje gukora aya mahano
twatangiye icyumweru cyo kwibuka même jour. Nabyo wenda ni kwa kundi tujya tuvuga yuko toroma iba ku mpande zombi. Abacitse ku icumu bakaba bahahamuka, ariko noneho n'abakoze jenoside nabo bakagira toroma ukwabo. Byanze bikunze rero ni bya bindi by'ingengabitekerezo bajya batubuza mu biganiro ibyo ari byo byose, yuko kwishyiga wenda ishobora kuba yigishwa. Ntabwo twibaza impamvu uyu muhungu yabihuje n'uyu munsi, nitwibaza impamvu atabikoze ejo bundi hashize, cyangwa ngo azategereze icyunamo cyashoje. Ni amakuru yongeye gushimangirwa n'Iyamuremye François, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rutunga. Ntabwo navuga amakimbirane arahari cyangwa ikindi kibazo cy'umutekano muke mu murenge wacu. Ni ikintu cyabaye gitunguranye, aho umugabo witwa Ntibiringirwa Eric yishe umugabo witwa Imanizabayo Sylvestre, yamutemye. Ariko amakuru ni uko bapfuye umurimo w'ibijumba, aho uriya Imanizabayo umugore yakuraga ibijumba. Uwo umugabo wishe ashwana n'uwo mugore wamwaka ibyo bijumba, ariko uwo murima n'ubundi ni uwa nyina wa Eric. Nyuma rero umugore we atabaza umugabo ari we Izabayo, aje ahura na wa mugabo, barongera barashwana, amwirukankana n'umuhoro, birangira amutemye, amukuraho umutwe, barapfuye. Arongera nawe agenda ahungira mu rugo rw'iwabo, birangira nawe afashe none umuhoro ashaka kongera gutema n'abandi, asohoka agiye kurwanya inzego z'umutekano, birangira nawe yishwe. Hari umwe mu baturage babihuza n'amateka igihugu cyanyuzemo bijyanye no gutoteza abarokotse. Ntabwo ibyo twahita tubyemeza, byakorerwa iperereza ukuri kwako kukamenyekana, ariko icyagaragaye bapfuye ibyo bijyanye n'uwo murimo. Ubwo twakubukaga aha, umunyamabanga nshingwabikorwa ari kumwe n'inzego z'umutekano bari baremesheje inama abaturage byo kubari mu mutima, ndetse banabashishikariza ko bagomba kunga ubumwe nk'abanyarwanda, bakarwanya icyabatanya ahubwo bagaharanira icyabubaka. PTN TV mu murenge wa Rutunga mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Kugira ngo tuganire namwe ubwo ibyago twaraye tugize, tubashe gufata ingamba z'uburyo twakwitwara kugira ngo hatongera kuboneka igikorwa nk'iki kigayitse.